Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, kandi nk'uko tubimenyereye ijambo ry'Imana turarikunda. Ijambo ry'Imana ni ryiza, nibyo kurya, nibyo kurya by'ubugingo. Kandi tumaze gusobanukirwa neza agaciro karyo. Kurya ni byiza, gusobanukirwa agaciro k'ijambo ry'Imana mu buzima bwawe. Kwegera Imana cyane mu ijambo ryayo, twegera Imana. Rero mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha. Intambwe zose mwateye muza mu nzu y'Imana, Imana izibahere umugisha. Mwakoze. Ni byiza, ni byiza kwegera Imana, kubera ko intambwe zose dutera tuyegera nayo irushaho kutwiyereka. Rero Imana ibahe umugisha. Mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye, reka tubanze dusenge. Imana turagushima, Imana nziza, Imana y'urukundo, turagushimira imbabazi zawe nyinshi, utugirira uko bukeye uko bwije. Turagushima ko waturinze kugeza amagingo aya. Imana tuguhaye icyubahiro, uragikwiye, urakomeye, uri hejuru ya byose, uri Imana ishobora byose, ubera hose icyarimwe, ntabwo urobanura ku butoni, uri umukozi w'umuhanga. Kano kanya tuguhaye icyubahiro, wagize neza rero kuturinda iminsi yose itambutse, kurinda bene data mu mpande enye z'isi, warakoze Imana, turabigushimiye. Rero wakoze kutuzana mu materaniro, twaje kuguha umurariko wawe, icyo waduhamagariye wa Mana we, kandi byinshi twamaze kubibona. Tugiye no kubona mu ijambo ryawe Mwami, uduhugura utubwiriza, nabyo tubiguhereye icyubahiro. Ngwino rero uvugane natwe, duce bugufi twumve icyo utubwira. Nanjye ngiye kuvuga ijambo ryawe nshyire bugufi mu mutima, ndiyoroheje, ntaba ari njye Mwami, izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino uduhane umugisha rero n'abatwumva n'abazatwumva nyuma, twese dukomeze kuba mu buntu bwawe, ukomeze kutwereka uko bukeye uko bwije. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amena, amena. Nk'uko mubimenyereye rero, dusoma ijambo ry'Imana uburyo buhagije rwose, kuko ijambo ry'Imana ririvugira. Ijambo ry'Imana ubwaryo riravuga, ijambo ry'Imana rirasobanutse, ari nayo mpamvu tuba tugomba kurisoma kugira ngo abantu basobanukirwe naryo. Kuruta ko twashyiraho ubusobanuro bwinshi cyane cyane na rwego buba bukenewe, ariko ubundi ubwaryo riba risobanutse. Uyu munsi rahandi Imana yampaye ni mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, igice ni cya gatandatu, turahera ku murongo wa gatatu, tugende tugere ku murongo wa 21, nyine turangize icyo gice cya gatandatu. Urwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa mbere, reka dusome mu izina rya Yesu. Mutwe amagambo aranditse ngo imbuzi n'inama zitari zimwe. Numva ko harimo kuburirwa, harimo inama, harimo byiza muri iri jambo. Reka tubitege amatwi. Imbuzi n'inama zitari zimwe. Nihagira uwigisha ukundi, ntiyemere amagambo mazima y'Umwami wacu Yesu Kristo, n'ibyigisho bihura no kubaha Imana, abayikakarije kwihimbaza ari ntacyo azi, ahubwo ashishikazwa no kubaza ibibazo, akagira n'intambara z'amagambo zivamo ishyari n'intonganya, ibitutsi no gukeka ibibi, n'impaka z'abantu bononekaye ubwenge, bakamyemo ukuri, bibwira yuko kubaha Imana ari inzira yo kubona indamu. Icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe, kuvamo inyungu nyinshi, kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kwivanamo. Ariko ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije, tunyurwe nabyo, kuko abifuza kuba abatunzi
bagwa mu moshya no mu mutego no mu irari ryinshi ryo bupfu ryangiza rikaroha abantu mu bibahenebereza bikabarimbuza kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose. Hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihandisha imibabaro myinshi, ariko woweho muntu w'Imana ugihunga ibyo ahubwo ukurikize gukiranuka, kubaha Imana, kwizera, urukundo, kwihangana n'ubugwaneza, ujye urwana intambara nziza yo kwizera, usingire ubugingo buhoraho ubwo uhamagariwe ukabwaturira kwatura kwiza imbere y'abahamya benshi. Ndakwihanangiriza mu maso y'Imana ibeshaho byose no mu maso ya Kristo Yesu wahamije kwatura kwiza imbere ya Ponsiyo Pilato. Witondere itegeko, ntugire ikizinga habe n'umugayo kugera ku kuboneka k'Umwami wacu Yesu Kristo kuzerekanwa mu gihe cyako. Niyo ifite ubutware yonyine ihiriwe, ariyo Mwami w'abami n'umutware utwara abatware. Niyo yonyine ifite kudapfa, iba mu mucyo utegerwa, nta muntu wigeze kuyireba kandi nta ubasha kuyireba. Icyubahiro n'ubutware budashira bibi byayo, amena. Wihanangirize abatunzi bo mu byiki bo muri iki gihe kugira ngo be kwibona cyangwa kwiringira ubutunzi butari ubwo kwizigirwa, ahubwo biringira Imana iduha byose itimana ngo tubinezererwe, kandi bakore ibyiza, babe abatunzi ku mirimo myiza, babe abanyabuntu bakunda gutanga, bibikire ubutunzi buzaba urufatiro rwiza mu gihe kizaza kugira ngo babone uko basingira ubugingo nyakuri. Timoteyo we, ujye urinda icyo wagabiwe, uzibukira amagambo adakwiriye kandi atagira umumaro n'ingirwabwenge zirwanya iby'Imana. Hariho abantu bivuga ko babufite bikaba byarabateye kuyoba bakava mu byo kwizerwa. Ubuntu bubane namwe. Iri ni ijambo ry'Imana kandi ni ryiza. N'umugaragu w'Imana Pawulo muramuzi, mbere murabizi ko atitwaga Pawulo, yarwanyaga Imana akica abakurikira Yesu bose akahabwa inzandiko. Nyuma Yesu amubonana ishyaka ritava ku Mana, ishyaka ryari ribi ariko nyine yabikoranaga umwete. Yesu yari aramuhindura avuga ati, iri shyaka rye nzarikoresha, uyu mwete afite nzawuhindura mukoreshe ibyiza. Aramuhindura, amuhindurira izina, ahinduka Pawulo, akora umurimo w'Imana ashishikaye. Rero ahugura abantu benshi, ashinga amatorero hirya no hino, avuga ubutumwa bwiza kugeza ubwo burenganirizwa, ashyirwa mu nzu y'imbohe, agakomeza agakorera Imana ntiyacogora, akajya abona abantu bo kwizerwa, akabahugura, akabaha inshingano. By'umwihariko hari abo yabonagamo ishyaka nanone ryinshi, akabonamo gukiranuka kwinshi, akabonamo kwizera kwinshi, akabaha inshingano. Uyu rero ni Timoteyo. Timoteyo yabwirije ubutumwa bwiza, Timoteyo arizera, yizeye. Hari abantu bizera bizeye, hari abantu bamaramaza, hari umuntu wakiriye ubutumwa bwiza akabwakira bwakiriye nta kwibaza ibindi, agasobanukirwa, Mwuka Wera akamuhishurira byose, agafata umurongo muzima. Timoteyo rero nawe ari muri abo Pawulo yabwirije ubutumwa bwiza, arangiza afata umurongo muzima, abijyamo abigiyemo. Ikibazo dufite mu gihe cya none, abantu barakizwa ariko bakanabivangavanga, ntiyinjire yinjiye. Hari n'aho ijambo ry'Imana rivuga ko binjire bagera mu muryango bakomeza ngo binjire bagahagarara, ntajyemo ngo yinjire, ahubwo akaba n'inzitizi y'abandi bakwinjira, akabangamira n'abandi agahagarara mu muryango. Timoteyo rero siko byari bimeze, we yinjiye yinjiranishyaka, yinjira maramaje, nta cyiza nko kumuha.
ukamaramaza kwinjira mu mana ukamaramaza ukizera imana ukamaramaza ukizera ijambo ry'imana ukamaramaza ukizera ibyo bivuga ugaharanira rwose gukora ibishimwa ugahinduka uhindutse ukumvira ijambo ry'imana ijambo ry'imana ryavuga ukumva hari ahantu bikugeze ukumva hari ikintu uhinduye muri wowe ubundi burya nicyo bisaba uko twumvise ijambo ry'imana ukumva hari iyindi ngamba ufashe ukumva urivuguruye muri wowe ukumva muri wowe mbiruteye kandi gatambwe ukumva muri wowe hari ibihindutse ukumva hari ibyo uhinduye buriya niko imana ibidushakaho aba Pawulo yagiraga inama Timoteyo arambwira ati wowe biragaragara ko winjiye rwose uramaramaje ariko hari ukuntu ugomba kujya witwara yego ntihagire uwigisha ukundi kunyuranye n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uwo rwose mujye mumuvumbura mumutahure mwe gukurikiza ibyo avuga kubera ko hari abantu bafite inyigisho zindi hari abantu bafite inyigisho ziyobya hari abantu bigishije ukabona bitava ku Mana kandi bakabyihanyishaho cyane abantu bihimbiye ubundi butumwa abantu bishakiye ibindi byigisho bitari ijambo ry'Imana yuko umuntu yigize igitangaza yararemereye cyane mu gihe ijambo ry'Imana risaba abakozi bayo guca bugufi no kuba abagaragu babo bayoboye rwose bakaba aribo babahereza nk'urugero Yesu yatanze aho ugasanga umuntu yararemereye bimwe rwose abantu bose bamutinya umva yashatse izindi nyigisho agenderaho kandi nyine akigira igitangaza ntabwo ari byo rero ahangaha Pawulo yari arimo abwira Timoteyo ati abazazana izindi nyigisho ziyobye abo ngabo mujye mubagendera kure ati kandi nyine hari n'abantu nyine barwanya iby'Imana nanone abo ngabo mwuka wera ajya guhishurira batahure kubera ko bene data bisaba gusenga kuko muri iki gihe hari imyumvire itandukanye abantu bafite imyumvire itandukanye muzabirebe njya mvuga cyane kuri social media ko igenda ishyira ibintu byose hanze abantu bagira imyumvire itandukanye uzabirebe nk'iyo hariho abantu babiri basa nk'aho bahanganye ubona mu by'ukuri hari ibipande bibiri bamwe bari inyuma y'uyu abandi bari inyuma y'uyu kandi bose barumva bari mu kuri ni ikibazo gikomeye aho ntabwo ashobora kureba ijambo ry'imana rivuga ntabwo ashobora kureba ukuri kuvuga ahubwo buri wese afite ukuri kwe kandi akagutsimbararaho undi nawe akagira ukuri kwe kandi akagutsimbararaho hagahora rero intambara mu isi intambara zigahoraho abahanganye bagahoraho ntawaca bugufi ntawava ku izima nihangana gusa ni ikibazo gikomeye kandi gikomereye isi nta muntu ugishaka guca bugufi nta muntu ugishaka koroha buri wese aba yumva ariwe ugomba gutsinda wapi ntabwo Yesu abikunda kuko Yesu akunda abantu baca bugufi Yesu akunda abantu biyoroshya imitima yoroha navuga gute se biragoye mu gihe cya none bisaba ko abanyamasengesho bakaza umurego abantu bagasenga kandi umuntu ku giti cye akabana n'imana neza cyane agahinda kubana n'imana neza nk'uko ijambo ry'imana rivuga ngo mu rwawe ruhande ugerageza kubana n'abantu bose amahoro ugerageza kuba flexible ugerageza guca bugufi ugerageza koroha ni cyo imana ishaka kubera ko wicishije bugufi imana imushyira hejuru ariko wishyira hejuru imana imucisha bugufi ubwo iryo sibanga tugenderaho iryo sibanga twahishuriwe uwishyira hejuru imana imucisha bugufi ariko uwicisha bugufi imana ikamushyira hejuru iryo ni ibanga kandi ryiza kandi rikomeye Yesu yicishije bugufi aca bugufi aratotezwa aca bugufi arangwa aca bugufi avugwa nabi aca bugufi arakubitwa aca bugufi kugeza ku musaraba arabambwa aca bugufi kugeza ubwo yasabiye n'abamubambaga avuga ngo mana ubabare kuko batazi icyo bakora aca bugufi apfa urupfu rubi aca bugufi arahambwa ajya ikuzimu arabyemera ari imana ariko kubw' iyo mpamvu yo guca bugufi imana yaramuzamuye imuha izina ritaba zina yose unakunda izina rya Yesu
izina riruta andi mazina yose ubyemere cyangwa ubyanjye izina rya Yesu rirakomeye Imana ishimwe ni umunara muremure duhungiramo tugakira izina rya Yesu turyihishamo kubera iki yemeye guca bugufi aha rero Pawulo ari kuvuga ibintu byiza abwira Timoteyo ku murongo wa 11 aravuga ati ariko wewe umuntu w'Imana ujye uhunga ibyo ujye uhunga ibyikakaza ujye uhunga ibyayobye ujye uhunga ibyishyira hejuru ujye uhunga inyigisho z'ibinyoma ujye uhunga inkozi z'ibibi ujye uhunga abagambirira nabi ujye ubahunga bagendere kure Imana ishimwe kubera ko hari ibyo yamubwiraga ati wowe ujye uhunga ibyo ahubwo ukurikize gukiranuka aha hari ibanga ahubwo ukurikize gukiranuka kubaha Imana kwizera urukundo kwihangana n'ubugwaneza ibyo tugomba gushaka ujye urwana intambara nziza yo kwizera usingire ubugingo buhoraho uhamagariwe ukabwaturira kwatura kwiza imbere y'abahamya benshi ibi Pawulo yasabaga Timoteyo natwe turabisabwa ijambo ry'Imana rihora rishyashya ngo ndakwihanangiriza mu maso y'Imana ibeshaho byose no mu maso ya Kristo wahamije kwatura kwiza imbere ya Ponsiyo Pilato witondere itegeko ntugire ikizinga habe n'umugayo kugeza kuboneka k'umwami wacu Yesu Kristo kuzerekanwa mu gihe cyako nifite ubutware yonyine yiriwe ariyo mwami w'abami n'umutware w'abatware utwara abatware niyo yonyine ifite kudapfa iba mu mucyo utegerwa Imana irakomeye ari kumubwira Imana ikomeye ati ngiye aba ariyo wiringira aba ariyo wizera aba ariyo ukorera ibyo turi kubwira uyu munsi ngo wihanangiriza abatunzi bo mu by'iki gihe kugira ngo be kwibona cyangwa kurungwa ubutunzi bwabo aha turi mu gihe kigoranye abantu biringira ubutunzi bwabo abantu biringira imyanya bafite abantu biyemera ariko ntabwo ariko bushake bw'Imana kugira ubutunzi si icyaha ntabwo ariko se kuba umutunzi si icyaha ni imigisha ariko nanone kubwitwaramo ubutunzi bwawe bwitwaramo ute ubahisha Imana gute kubera ko hari abatunzi babikora neza kandi pe bazahabwa ingororano nyinshi bahabwa n'imigisha ubutunzi bwawe ukaniyongera cyane kubera ko bukoresha neza rero abantu ntibazavuge ngo abakire ntabwo ari abakiranutsi ngo nta mutunzi uzajya mu ijuru bazajyayo hari abatunzi rwose babihejejwe n'Imana hari abatunzi babikora neza hari abatunzi bubaha Imana hari abantu bafite ubutunzi batakuye mu byaha barahari rwose pe babatunzi babakire kandi bahesha Imana icyubahiro wubahwe kuko bakora imirimo myiza ubutunzi bwawe hari icyo bukora mu bwami bw'Imana hari abo bufasha bakenye bababaye ubutunzi nabwo ntabwo ari bubi hari aho bugoboka ibintu bikomeye abatunzi rero rwose nabo bahabwa umugisha kubwo gukoresha ubutunzi bwabo neza kubwo kububahisha Imana kubwo kumenya abababaye kubwo gutabara abari mu kaga abatunzi rwose bubakwe ni byiza kugira ubutunzi kandi ukagira n'icyo umaza ukagira n'icyo ubukoza ukabukoresha ibyo by'umumaro ubutunzi bwawe bugakora neza ukemera ukayoborwa n'Imana ukayoborwa n'umwuka wera ubutunzi bwawe ukabukoresha neza bugakora ibifite umumaro ukagira abo gutabara nawe ugakomeza ukiteza imbere rwose pe kuba ubutunzi si ikibazo ahubwo ubutunzi ubukoresha gute ubaye mute ugendana nabwo gute kuko arabiringira ubutunzi ukabona nibwo bwonyine areba ho gusa nta kindi kintu areba ku butunzi bwe arareba ku butunzi bwe gusa nta kindi kandi akibagirwa ko
azabusiga mu isi niko ijambo ry'Imana rivuga ntacyo twazanye ntacyo tuzajyana tujye tuhazirikana kugira ngo ubutunzi dufite bufashe n'abatabufite Imana itugirire neza abatunzi rero muraburiwe ijambo ry'Imana rirababuriye gutunga si bibi gutunga ntabwo ari ikosa gutunga si icyaha ahubwo byitwaramo gute Imana idufashe cyane asoza avuga ati Timoteyo we ujye urinda icyo wagabiwe uzibukira amagambo adakwiriye kandi atagira umumaro n'ingirwabwenge zirwanya iby'Imana Imana idufashe aramubwira ati icyo wahawe ugikomeze bene data twizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu turamwakira tuvuka ubwa kabiri duhinduka abana b'Imana birasaba ko tugenda nk'abana b'Imana tuyobora ijambo ry'Imana icyo rituburira tugikora kugira ngo dukomeze nyine kuba mu buzima buhesha Imana icyubahiro kugira ngo tubashe gukora icyo yaturemeye ngo twaremewe imirimo myiza ngo tuyigenderemo suzuma neza urebe kuri gukora imirimo myiza waremewe bene data Imana ibahe umugisha wo kumva ijambo ry'Imana natwe tubigenderemo dukore ijambo ry'Imana ridusaba kugira ngo tubashe kuba ubuzima bwiza ijambo ry'Imana rikomeza kubaho neza ubuzima bunezerewe ubuzima budashikagurika nta kibi wikanga ntacyo wishinja buryo umuntu ntacyo yishinja abaho neza iyo umuntu ntakimuhamura nta kibi yumva kimuri inyuma kikiri mu mutima we kimukomanga abaho ubuzima bwiza rero ubuzima bwo kuba umwana ni bwiza ndagukunda cyane kuko nta kintu uba wishinja kabone niyo hari ababa bari kugushinja ibintu ariko iyo ntabyo wakoze ubaho neza ubaho amahoro hari abavuga hari abahimbirwa ibyo ntabwo twabyirengagiza ugasanga umuntu bamuhimbiye ikintu umuntu bamugeretseho ikintu umuntu bandura isura ye wowe baho ubuzima butagira icyo bugushinja n'umutima wawe umuntu ujye uryama usinzire ubeho neza mu muryango ubeho amahoro ahantu hose w'amahoro wibereho neza Imana rero ibahezagire Imana ibagirire neza mwakoze kumva ijambo ry'Imana n'abazaryumva nyuma kuri social media namwe Imana izabahire Imana ibahe ibyiza twese tugume mu murongo wo kubaha Imana reka dusenge Imana turagushimye kuko ijambo ryawe ryiza ni ijambo rituburiye mugaragu wawe Pawulo yari afite impuguro nziza ari mahugura Timoteyo rero natwe turaburiwe uduhe gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana ritubwiye Imana uduhe umwuka wera tuyobore kugira ngo tubashe kubaho ubuzima bushimisha ubushake bwawe urakoze rero tugucire bugufi icyubahiro kibi cyari ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si